muraho neza bakunzi ba filime My Daughter, twongeye kubifuriza kugira ibihe byiza kandi tunizera ko aho mudukurikiye muherereye hose ubuzima bwanyu ndetse n'ibikorwa byanyu byose bikomeje kugenda neza. Muri iyi minsi mutari kubasha kuba mwabona ibice cyangwa se episode za filime yacu My Daughter, gusa bamwe mu bakunzi ba filime My Daughter bakomeje kutwandikira batubwira ngo irungu riratwishe, abandi bakatwandikira batubwira ngo amatsiko akomeje kuba menshi yo kongera kubona filime My Daughter. Mu by'ukuri buri mukunzi wese wa filime My Daughter ahari hose hari ico akomeje kugenda atekereza kuri iyi filime My Daughter. Nyuma yuko ku munsi w'ejo twasubizaga abakunzi ba filime My Daughter bari bakomeje kutwandikira batubaza ngo ese filime My Daughter izongera gusohoka ryari, ese hari impinduka zaba zarabayeho. Mu by'ukuri aho abangaba bari bakomeje kutubaza igihe filime My Daughter izongera gusohokera, twabwiye ko filime My Daughter izongera gusohoka tariki 14 z'ukwezi kwa 4 2025 ku munsi wo kuwa mbere ku isaha y'isa 5 z'igitondo. Abakunzi ba filime My Daughter bazongera kongera kubona filime My Daughter ama episode masha. Abakunzi ba filime My Daughter rero abenshi twizera ko abari bafite iki kibazo cyo kongera kumenya igihe filime My Daughter izongera gusohokera basubijwe, ikibazo cyabo cyakemutse. Abakunzi ba filime My Daughter nanone bamwe ku munsi w'ejo twabahaga igitekerezo gihari cyo kujya tubaha episode ebyiri za buri munsi kugira ngo tube twakuramo iki cyuho. Iki cyumweru gisize abakunzi ba filime My Daughter nana episode nimwe bari kubasha kuba babona. Ejo twaje kuba tubaha igitekerezo kugira ngo tumenye niba mwishimiye kujya mubona episode ebyiri za buri munsi za filime My Daughter. Gusa abenshi muri mwe nabonye mukomeza kugaragaza ko mwishimiye kubona episode ebyiri za filime My Daughter buri munsi, kandi n'abandi mwese mukomeje kwishimira yuko iki ngiki cyaba ari igikorwa cyiza cyo kujya mubona episode ebyiri za filime My Daughter za buri munsi. Namwe twizera ko mukomeje kubigaragaza aho hasi muri komenti ibibazo byose mwari mukomeje kwibaza, amatsiko, aho abakunzi ba filime My Daughter abenshi bakomeje kutwandikira bavuga ko bakumbuye kongera kubona filime My Daughter, abandi bakatwandikira batubwira ko bakumbuye Jani. Mu by'ukuri nawe nimba uri umwe mu bantu bakumbuye kongera kureba Jani, mu by'ukuri bigaragaze hasi muri komenti wandika Jani hejuru. Murabizi ko Jani ari umuntu wa danje utanga ibyishimo birenze ku bakunzi ba filime My Daughter bitewe n'uburyo akinamo filime. Nk'abakunzi ba filime My Daughter rero amatsiko yarakomeje kuba menshi cyane kubera ko episode iheruka bari bategereje kubona Vumiriya agiye guhura na Hunter, aho Vumiriya yari ategereje guhura na Hunter kugira ngo bagire ibyo baganiraho. Vumiriya afashe Hunter kwibuka buri kimwe cyose, afashe Hunter kwibuka ibintu byose, dore ko twari twabonye ko Hunter hari ibyo yari yamaze kwibuka nk'imitungo ye papa we yamuhaye. Yari yamaze kwibuka ko Nkuranga na Isabella bari kumuha imiti yo kugira ngo akomeze kwibagirwa ibintu byose. Ibyo byose ni ibintu mwabonye nk'abakunzi ba filime My Daughter, ariko kuri iyi nshuro ndagira ngo mbabwire ko filime My Daughter igiye kugaruka. Ni filime idasanzwe, ni filime ishimishije cyane kubera ko ibyo mwari mukomeje kwibaza niba Vumiriya yaba yarahuye n'umukunzi wa Hunter, byarangiye bahuye baraganira. Vumiriya afasha Hunter kwibuka buri kimwe cyose. Hunter arongera asubira nka Hunter umwe mwari muzi wa mbere, umwe wari warasobanuriye papa we uburyo Vumiriya ari umuntu mwiza, uburyo babyaranye, bikaza kurangira papa Hunter yemereye Hunter kubana na Vumiriya. Na Hunter rero yasubiye nk'uko yari ameze mbere, ubwenge bwe bwose buri gukora neza nta kibazo, ibintu byose yarabyibutse. Aho ubu ngubu Hunter afatanyije
na mama we kumvisha Nkuranga neza ko Isabella atigeze abyara ahubwo umwana ari uwe na Vumiliya. Nk'abakunzi ba filime My Daughter rero murabyumva ko uriya mugore ngo ni Isabella ari mu kaga gakomeye cyane. Uri Michel ari kuvuga ko ukuri agiye kugushira hanze, ukuri agiye kugushira ahagaragara na Nkuranga akamenya ukuri. None Hunter na mama we nabo bakomeje kugenda binjira mu matwi ya Nkuranga bamubwira ko Isabella atigeze abyara, dore ko noneho ubu tuvugana kuva Hunter yongera gusubira mu buzima busanzwe akibuka ibintu byose nyuma y'uko yahuye na Vumiliya, aribyo mwari mutegereje kubona nk'abakunzi ba filime My Daughter. Hunter agahura na Vumiliya akamufasha kwibuka buri kimwe cyose, nk'uko Hunter Vumiliya yari yavuye mu cyaro akajya i Kigali, ariyo ntego imujanye kugira ngo ajye gufasha Hunter kwibuka buri kimwe cyose, nta na kimwe yibagiwe, ubwenge bwe bwongere bukore nk'uko bwakoraga mbere atarajya muri koma. Gusa nk'abakunzi ba filime My Daughter yuko tuza tubabwira muri episode ziri imbere, muri episode ziratangira gusohoka umusibe ejo ku munsi wo kuwa mbere. Mu by'ukuri ndagira ngo twibutse kureba ko wamaze gukanda subscribe. Ibuka gukanda subscribe nimba aribwo bwa mbere ugeze kuri YouTube channel y'ubwenge ibagezaho utuntu tw'ubwenge umunsi ku wundi. Amakuru yose ari update agezweho uzajya uyabona ahangaha kuri Big Bless TV. Reba munsi y'video aho handitse subscribe ukandeho, ubundi mwese mudusapotinge mukanda like. Buri wese ukunda filime My Daughter wishimiye ko ku munsi hagiye kujya hasohoka episode ebyiri za filime My Daughter, mu by'ukuri mwese mukandira like tubabone. Ikindi kintu abantu mwese mukomeje gutekereza ko Nkuranga azakomeza kubana n'uyu mugore ngo ni Isabella, ntago ariko bizagenda, kubera ko nk'abakunzi ba filime My Daughter kugezana n'izi saha Nkuranga aracyari mu mwijima, ntago arabasha kumenya ukuri kose, ukuri kurambuye ku mugore we Isabella. Kandi mwe nk'abakunzi ba filime My Daughter muzi uyu mugore ngo ni Isabella neza 100%. Rero Nkuranga nk'uko mumuzi, ubundi Nkuranga ntago ajya agira umutima mubi, usibye ko nyine ari umwijima yasizwemo na Isabella kugira ngo bababaze Vumiliya umunsi Nkuranga azaba amaze gusobanukirwa neza ko Isabella atigeze abyara, agasobanukirwa neza ko ubugome bwose Isabella afite. Mu by'ukuri Nkuranga namwe murabizi neza ko atazigera yongera kubana n'uyu mugore ngo ni Isabella. Kandi ubwo muri filime My Daughter uyu mugore ngo ni Isabella azaba avuyemo, ntabwo muzongera kumubona. Nk'abakunzi ba filime My Daughter cyane ko abenshi mukunze kuduha ibitekerezo mukagira icyo mubivugaho, mugateraho komanteri, muzabyumva ute uyu mugore ngo ni Isabella igihe atazaba akigaragara muri filime My Daughter, igihe Nkuranga azaba asigaye abana na Michel ariwe mugore wemeye n'amategeko wa Nkuranga. Mu by'ukuri nk'abakunzi ba filime My Daughter buri wese ahangaha arasabwa gutangaho igitekerezo, kubera ko uyu mugore ngo ni Isabella we ibyo bigiye kuba byarangira, noneho Hunter na Vumiliya bubake urugo rwabo rukomere, babashe kuba barera umwana wabo babyaranye bita Keriya, ubundi ubuzima bukomeze kugenda neza. N'abakunzi ba filime My Daughter bari bakumbuye kongera kubona couple ya Hunter na Vumiliya imeze neza, bongere bibonere ibyishimo nk'uko byari bisanzwe. Ese guys, uratekereza iki kuba noneho na mama wa Hunter yifatanyije na Hunter kongera gushigikira Hunter nk'uko papa wa Hunter atari yitaba Imana uburyo yari atangiye gushigikira Hunter? Mu by'ukuri nk'abakunzi ba filime My Daughter buri wese amarangamutima afite, uburyo atekereza ibi bintu, abari bafite irungu bari kwibaza ngo ese filime My Daughter mu by'ukuri izongera isohoke ryari? Nk'uko twabibabwiye ku munsi wo kuwa mbere ku isaha y'isa 5 episode muzayibona ya filime My Daughter. Nimukomeza kugaragaza urukundo, nimukomeza kugaragaza ko mubyishimiye, na episode ya kabiri muzayibona ku munsi wo kuwa mbere every
everyday muzajya mubona episode ebyiri. Mwewe abatarakora subscribe ahangaha kuri Big Bless TV, mwewe murebe munsi video umuntu uraza kuhabona handitse subscribe akandeho, utarahabona araba yamaze gukora subscribe. Tubashimira cyane mu by'ukuri urukundo mukomeje kutugaragariza, kandi tunabifuriza ukomeza kugira ubuzima bwiza, ibikorwa byanyu bikomeze kugenda neza aho mudukurikiye muherereye hose. Tubashimira kubwo urukundo mukomeje kutugaragariza nk'abakunzi ba filime My Daughter, abantu twabanye muri iki kiganiro kugeza kirangiye tubabwira ati thank you very much, asante sana, turabakunda cyane, bye bye. Every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt